ariko ashobora kuba atari wowe ariko iyo ziri mu igobe harimo n'izibwejuru baca umugani mu kinyarwanda bakavuga ngo iyo umuntu ari guhigisha imbwa enye wabari ya kangahe ari ya gatanu ubwo ni ukuvuga ngo uwavuze ko turi imbwa yari umuhigi none wabivuze ni igitsina gore ubwo bisobanuye ko ari umuhigi w'imbwakazi oya wirengera sindengera se we ntago yarengere ko yanyisimbwa bati amaraso yawe uri ku rutonde icyo gihe baranambimbwiye nabyanditse ku gapapuro sinzaru nagashyize bagiye bavuga ngo umwana wawe wifura tuzamunywa aya maraso uyu nguyu tumunywa bagendaga bavuga maritiro bavuga maritiro abiri buri mwana kugeza kuri njye uko turi batandatu bakavuga maritiro y'amaraso bazakura iwanjye akambwira abantu bari kumwe mu nama ngasanga harimo abitwa ngo ni abakozi b'Imana ngo abahanuzi ngo ba pasiteri ngo bande bahana ini hanyuma iyo nama yigaga kuki yigaga ku maraso y'abantu tugomba kujya tumena buri munsi harima yawe n'ay'abana bawe wigasozi ejo bundi mbona yongeye gukora ikiganiro avuga yuko ngo twebwe ubwacu ngo twatumwe kunywa amaraso y'abana be twe turya inyama z'abana mwajya mumenya n'ibigambo muhuruturaho ngaho none niba mu miryango iwanyu muri inyama z'abantu niba hari amaraso y'abantu mwanywe twebwe ntago ariko bimeze mujye munamenya n'ibintu muvuga mugabanye n'ubushega bo kubagabo batari abanyu mujye mukora ubushega bo kubagabo banyu abagabo batari abanyu mwakureho ubushega none se azajya avuga nzajya mbona kamoka ibyo mvuga nanjye abone komoka c'est tout wundi hahire rimwe ubwo nareruye kandi undi ko baherekera batwita abasazi nibareke twerure nabonye badusabira ngo kujya ngo dukurwe mu bantu ngo tujyanwe indera indera barahanjyana we bagusize ariko se twebwe ibitukora hari n'uwo nabisobanuriye umudamu bajye babikuramo ibintu by'inzangano se ko muri kwigisha abagore gukora uburayi imbere y'abagabo banyu mwebwe ubwo mwakoreye imbere y'abagabo banyu bwabaguye neza ntibwasenye ingo zanyu noneho murashaka ko aba bantu bakora uburaya imbere y'abagabo babo kugira ngo divorce zibe nyinshi abagore basenye ingo kuko mwebwe mwabukoreraga nyine imbere y'abagabo banyu abagabo banyu bakabafatana amamessage y'abagabo babatereta bakabafatira mu maroji n'ahandi ari nacyo cyatumye babatesha agaciro babambura kwitwa abagore babo ngakazi zirimo riba hari uko harimo imbwakazi ubwo niba turi igobe uri imbwakazi yadusanze mu igobe wanyumvise rero niyo mpamvu njyewe ninzajya mbabwira nzajya mbahereza ukuri nk'uko nanjye muba mwampesheje ukuri noneho arako watinyutse uravenyuka ngo abagore bacu ngo bazaba abaja bawe aricaye atwita inyabanza wumve mbanze mbwira abantu ukuntu ibintu byatangiye aratwicaye atwita inyagaso zi turabibona amafoto yacu bayashyiraho twebwe rero njyewe nta muntu nzigera niruka ngo numve ngo yamvuze ngo ndirukase ngo ngiye ngo kujya ngo ribu ngo indenganure mfite platifomu yanjye uzamvuga ushaka gucuruza nanjye nkuvuge nshaka gucuruza mijambo mijambo ntabwo turi inyagasozi turi abagabo nyabagabo rayira mu kwidumbukiza no kwita mu bitamureba dore ko yita mu mata nk'isazi ntawakugize umuvugizi nta nubwo ako kazi bakaguhembera uburahurudutse utwise isazi urahurudutse uravuze ngo turimbwa nibyo muri komenti bitewe n'inyagasozi nkamwe wa mugani ngo zihita zireba ngo zigata zibona ngo yuko ngo ari twebwe twavuzwe aba uri umugore utari wowe se utari wowe njye namugurira n'undi wese namugurira aba hari abagore bo bafite imirimo mu mufuka b'ibisambo baba bashaka kurya abandi bo utabarya ahubwo ubwo washakaga igitandukanye n'icyo banza kumurya butabarya ndamubwiye ngo nta soni wowe se ko n'ubundi ntakikuvaho iyo umuntu ari igisambo njye nkumubwiza ukuri nubi igisambo nzakwandika sa uri igisambo
ikibazo ari byo musaba bidashoboka kutari igisambo hari byo mamushaka uko bwese gato kubyo baramutumye kugutega igitsina se wowe uri umwana tuvuge ko bamutumye da nurugero wowe ufite ubwenge bungana iki kuburyo utabasha kuvuga ngo reka nirindi oya sinekereza ko reka nkubwire oya nago na muntu wamutumye ze kugira ngo bafate Samson byabasabye kuba yuko batega bafata derira bakabareho bagira igishoro kugira ngo Dawidi agwe yagushijwe na Mukauri kugira ngo Aburahamu akore icyaha cy'ubusambanyi yagikoze kuri ha ni ryari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi Kagame umukandida w'umuryango FPR inkotanyi irongo idatirashize agaritse genocide n'indukwereye uru Rwanda atariko Kagame kandida w'umuryango FPR inkotanyi dorebesha amaso yawe ibyagezwe n'indukwereye uru Rwanda atariko Kagame kandida Gasaro TV na Kiranuka TV turabasuhuje aho merereye mu mpande zose zisi tubabwira ko tubakunda cyane mwibwe mureba ibiganiro byacu umunsi kundi twakiriye Ezekiel muramubona gasuti umunsi naje naryambaye kodesheje ntabwo nyenya nyakodeshe burangira amakoti agera mu 8 mu rugo eh muze kwihanganira aka gripe ivumbi ryasaze nyine byahindaguritse Imana igukize mu izina rya Yesu Amen umeze gute meze neza ndashima Imana yaremye isi n'ijuru muraho na mahoro ibintu turaho tumeze neza Uwiteka araturinze turumva dukijijwe tuva mu bwiza tujya mu bundi kubera ko naje nambaye ikote ubundi sibe byose wagakwe kuryambara sinzi ukuntu nteye ariko kubera ko niyumva ko hari igihe kizagera nka umunye politike amakote nzayambara namaze kuba umunye politike shano kagensetsa nago ngiwe nzagaragara nka Sekikubo Fred umunye politike utambara ikote njye amakote nzayambara ndu umunye politike reka dukomeze hari amajwi ku munsi wejo yanguye mu matwi tafuga nti ariko subundi ibi bintu by'iyi mihanda yacu navuga ko harimo uruhande rumwe nabonye benshi batanga ibitekerezo kuri imihanda yacu turuhande rumwe ni views turi gukorera atari ko nurundi ruhande nanone ati ibi bintu bizarangira hajemo ikintu bita inzangano abundi inzangano zo kuri YouTube izo ntizizabura birakwiye nyine bitewe n'abavugwamo babizanamo inzangano navuga ko bikwiye ariko ku ruhande rwanjye njyewe nta muntu n'umwe mvuga mwanga na n'uwo mvuga ngambiriye kuba namutega igico kugira ngo agwe mu gitero cy'abambuzi ubundi mbone uko mwica cyangwa uko mugirira nabi ahubwo njyewe iyo mvuga kuri iyi mihanda mvuga umuntu wizanye kuri iyi mihanda cyangwa se nkavuga umuntu wagize gute wamvuze ariko nabwo ndeba uwo muntu wamvuze ngo niki nkareba gamije iki nkareba urwego arimo abantu batazumva ko buri bose bazamvuga ngo bumve ko nanjye nzajya guterana amagambo nabo oya iyo mbonye uciriritse uri mu cyiciro cyanyuma y'icyanyuma cy'ubudehe nta kintu we navugana nawe kubera icyo uvuze gutyo ngo cyanyuma y'icyiciro cyanyuma cy'ubudehe
haba icyiciro cya nyuma cy'ubude ariko hakaba n'ikindi cya nyuma y'icyo cyiciro nicyo ndi kuvuga ntabwo mvuga bari mu cyiciro cya nyuma cy'ubude oya n'abari inyuma yacyo noneho nibo ntagira ikintu mvugana nabo rero niyo mpamvu ngiyewe ahanga kuri iyi mihanda nabisobanurira abantu ishuri itarenze imwe mbabwira ko nza hano ndi guhaha ariko ko nabonye benshi babanenga ko mwaba muhaha nabimukomeretsa imitima y'abantu mwari bwabone nza mu kiganiro hari inkota mfite yo gukomeretsa umuntu ngiyewe none no kuvuga ngo tuba twica abantu none se uri kudusubiza we ntabwo ubwo yaba ari kutwica ku buryo umuntu muzima witwa kari umugore yaza kuri iyi mihanda akavuga ko umuntu ari imbwa nese niba amagambo mvuga ari inkota yicuye umuntu uyu nguyu unyisi imbwa wa angi ankoze iki ubwo waransambishije we ntanyishe ariko atumye nsamba nta muntu rero kuri iyi mihanda nari bwanze vuga ngambiye kumwica ngambiye kumugirira nabi cyane ko nibyo tuba tubavuga nibyo muba mwakoze hanyuma tukibaza noneho kubera icyo umuntu niba bisimbwa ubona benshi bamushyigikiye ibyo yavuze niba avuga ngo nateye ngo mu gihuru ngo izibwejo yaba arizo bamije ibyo yavuze ntibyaba byenda kuba ukuri niko benshi bibaza gusa njyewe mu myumvire yanjye nta muntu mbwa ibaho nta mbwa y'umuntu nta mbwa muntu umuntu nkurikiye hano ubona ko mfite umurizo akaba yumva mbwejura azanyita imbwa ariko utambona n'umurizo imbwa iza yambaye ikote se imbwa iravuga se kimoka ariko aje nabonye muri ntabwo uwamotse ari jyewe sibyo none se reka nkubaze ubwo ariko ashobora kuba atari wowe ariko iyo ziri mu igobe harimo n'izibwejuru baca umugani mu kinyarwanda bakavuga ngo iyo umuntu ari guhigisha imbwa enye waba ari iya kangahe ari iya gatanu ubwo ni ukuvuga ngo uwavuze ko turi imbwa yari umuhigi none uwabivuze ni igitsina gore ubwo bisobanuye ko ari umuhigi w'imbwakazi oya wirengera sindengere se we ntago yarengere kwa nyisimbwa nturengere we ntabwo ari ukurengera iyo umuntu nakwitegereza akagutesha agaciro ko kwitwa ikiremwamuntu akaguhimba ikindi kintu we ashaka mu bwonko bwe imbere ye niko agufata kandi nawe ntuzabure kumufata nk'uko agufata umfata nk'imbwa nzamufata nk'imbwa umfata nk'imbwa ari umugore mufate nk'imbwa akazi se tu ibyo azajya avuga nzajya mbona akamoka ibyo mvuga nanjye abone komoka se tu ubundi hahire rimwe ubwo nareruye kandi ubundi ko baherekera batwita abasazi ntibareke twerure nabonye badusabira ngo kujya ngo dukurwe mu bantu ngo tujyanwe indera barahanjyana we bagusize ariko se twebwe ibi dukora hari n'uwo nabisobanuriye umudamu bajye babikuramo ibintu by'inzangano uyu mugore witwa mama Charlene umuzanye mute banza witonde genda kubwira impamvu umuzanyemo yatwise inyagasozi inyagasozi ni imbwebwe ubwo ni imbwa z'ishyamba umushyigikiye we aza twita igobe ryazo banyarwandakazi mwebwe muzi ikinyarwanda nta gobe ry'ibiherumwe ribaho hatarimo imbwakazi nshimira n'imana ko hari imbwakazi imwe yari iri muri twe ariko dukeneye nk'izindi mbwakazi kubera ko twebwe turi ibiherumwe bine ese ibiherumwe ni ibiki ibiherumwe nyine ubwo ni ibibwa by'ibigabo ni ibibwa by'ibigabo noneho imbwakazi zikaba ibibwa by'ibigore none se zeke buretse gato nyine buretse mbanza n'isabire abantu badukurikiye mwadushakiye byibura
kibi bwakazi nka bibiri kugira ngo buri gihe rumwe kibe gifite kibwa cya ikibwakazi cyacyo burese gato ibi ngibi turi kubikora ku mihanda wenda twebwe bamwe muri tweda twebwe abarokore cyangwa se abiyita abakozi b'Imana njye numva mudutazira izina ngo turabapagani ariko ubwo mwebwe ibyo mukora nibyo bigize ubupagani tukibaza ngo nimba muri abakozi b'Imana uyu munsi mukamwe guterana amagambo bwe undakaze ejo bwe ariko imbwa ni ijambo buretse gato ni ijambo ry'Imana hari aho ryanditse mu ijambo ry'Imana bivuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi nyine buretse gato niba umuntu agututse kubera icyo ushaka ko muhangana mukagaruka mugatukana ahubwo mwebwe mwamwereye imbuto mukamureka cyane ko uwo muntu wabise imbwa muba muvuga ko we atazi Imana cyangwa se wenda we atari umukozi w'Imana nkamwe uyu munsi benshi bavuga ko abatagaciro ari mwebwe mwita abakozi b'Imana ariko uriya we ntarebwaho cyane cyangwa se nange sinarebwaho cyane nkuko mwarebwaho kuki mutamwerera imbuto none se ndeka kuvuga ngo kuko ngo nitwe umukozi w'Imana umukozi w'Imana yera imbuto umuntu anyurire ahere kurwara nogoremo ajugunye hariya fatina ajugunye hariya agere ku munwa aranduremo amenyo yose ajugunye hariya ibyo ari gukora agende kubireba none ngo ntege umusango kubita ngwongere henjura amenyo maramo naba ndi igicucu kindi cya kabiri bibiliya nta hantu ni na hamwe yemerera aba badamu kuza kutwurira kuko nta nubwo bari mu badamu twe twashatse wanyumvise muri abo se nta mudamu nashatse nongere mbisubiremo ntawo ndaryamira hagati y'amaguru muri mwese ubona yaryamiye hagati nase hano uranyumva rero ibintu byo kuza hano mukaza kutwiyuriza ahanini nimwe muba mwatwiteje kubera imirimo yanyu igaragarira benshi ko ari imirimo myiza ariko abari mu mwuka ibagaragara ko ari imirimo mibi mwa banyarwanda mwe mu buco nyarwanda nta mugore wasenye rumwe nta wasenye ebyiri nta wasenye eshatu ngo noneho nagaruka jano kuri media atangira kubwira abantu uburyo ngo bakwiriye gukora uburayi imbere y'abagabo babo none se ko muri kwigisha abagore gukora uburayi imbere y'abagabo banyu mwebwe ubwo mwakoreye imbere y'abagabo banyu bwabaguye neza ntibwasenye ingo zanyu noneho murashaka ko aba bantu bakora uburaya imbere y'abagabo babo kugira ngo divorce zibe nyinshi abagore basenye ingo kuko mwebwe mwabukoreraga nyine imbere y'abagabo banyu abagabo banyu bakabafatana amamessage y'abagabo babatereta bakabafatira mu marogi n'ahandi ari nacyo cyatumye babatesha agaciro babambura kwitwa abagore babo murangije mumaze kwamburwa iryo zina mwibera nk'ibihomora muri iyo ngiyo uyu munsi muri tegereza ingo zibayeho neza urwa Ezekiyeli urwa Juste urwa Korode urwa Karosi mwamara kuzitegereza mwabona zibayeho neza mugatanya mukazana inyigisho zanyu zipfuye ngo abagore bacu ngo nibakore uburayi imbere yacu murumva nibakore uburayi mwanjije imwe bizabagwa amahoro mwabagore mwe bacu mwitonde nimuzakora uburayi nk'ubwaba abagore bakoreye imbere y'abagabo banyu murebe uko byabagendekeye mwabonye bibagwa amahoro noneho umwe aba bashyigikira umuntu wese wabashyigikira nibihomora nkabo nibiraya nkabo na epfo nta ruguru ntibagira nari ngiye kuvuga ijambo ryari kufungisha reka ndireke ariko mana hari igihe basaza umuntu neza umuntu neza neza bakamushyushya mu bwonko ese ubundi reka nkubwire umugore ateye intebe aratangira ngo inyagasozi ejo bundi mbona yongeye gukora ikiganiro avuga yuko ngo twebwe ubwacu ngo twatumwe kunywa amaraso y'abana be twe turya inyama z'abana mwajya mumenya n'ibigambo muhurutura aho ngaho niba mu miryango iwanyu murya inyama z'abantu niba hari amaraso y'abantu mwanywe twebwe ntago ariko bimeze mujye munamenya n'ibintu muvuga mugabanye n'ubushegabo ku bagabo batari abanyu mujye mukora ubushegabo ku bagabo banyu abagabo batari abanyu mubakureho ubushegabo
none se umuntu akwisi mu gutari ubundo babazwa niki nese umuntu akwisi ndaya utariyo ubabazwa niki ko nabo bababajwe yuko tubisi ndaye bo bababazwa niki niba tarizo ikibababaza natwe nico kitubabaza batubwira ko turimbwa none se abagore bacu bazavuga ko turi iki mu gihe twagiranye ibibazo n'abagore bacu ariko noneho ibi bintu hari igihe ushobora kugirana ikibazo n'umugore wawe ukajya kumva kubera umujinyi umukoresheje ijambo yatoraguye mu kanwa k'undi mugore wakubahutse hagati bati wambwawe n'ubundi ntuza runaka yavuze kurimbwa kandi muri rirwana mu mihanda. Nese nk'ubu umugore wanyara cyangwa umugore wa Juste aramutse atutse Juste cyangwa wa Karose agatuka Karose akavuga ati "Cyumva imbere wanya gasozi we." Wavuga ko iryo jambo arikuye he? None se yari toraguye mu kanwa ka wa mugore uyu munsi ro ndamutse ncecetse umugore wanje akazaruka icyo ngicyo nawe yazakenera ko ncece. None n'umwana se bashuka icyo gihe nawe wabagiye kumugira ikiburabwenge kuko ntago yabari umwana bashuka. Reka tuve ku bagore kuko bazi ubwenge. Yego. Ibyo bantu tsari ibintu biri kuri social media. Umwana ndi kubya. Hanyuma we byo wirirwa utukaba ariko nibikuri social media. Ninde natutse. Aburi kwita izo ngizo nge ntasubiramo. Imbwa akazise. Oya nge sinabisubiramo. None se wamenya ko umuntu ari imbwa atari wowe utari imbwa akaza. Ariko wamenya ko umuntu ari nyagasozi. Wowe utariyo. Ese ubundi wayibonye gute muri ako gasozi? Icyakabiri. Rayira kuvuze ko turi igobe. Nabonye unavuga ngo ugiye gufata ngo noneho ngo urutonde ngimotse ngo ujye wandika. Uvuze ko turi igobe niba warasomye warasogonge ukamenye imbwakazi banza wumve imbwakazi sijya gushaka igihero umwe none sigobe ryabaho na mbwakazi zirimo ribaho uko harimo imbwakazi ubwo niba turi igobe uri imbwakazi yadusanze mu igobe banyumvise Rero niyo mpamvu njyewe ninzajya mbabwira nzajya mbahereza ukuri nk'uko nanjye muba mwampesheje ukuri none arako watinyutse uravenyuka ngo abagore bacu ngo bazaba abaja bawe nguhereza akazi ko mu rugo wowe kuko utabonye makiyaje wisiga ubundi niba koko nakubwiye kuraho icyo kipu kinuza kibisatsu ufite ubundi uhagarike ibyo binuza byanuza mwisiga hano urebe ukuntu bagakecu nta nuwakunywera amazi mukantaga uretu ba mukantaga azantagara zazindi bagereka ku myumbati zirura waruriye urugo rwa mbere ururira urwa kabiri muri gushaka urwa gatatu rwa muri United Kingdom warukura ese makuru y'umuntu ariko sha Raila ni superstar kabisa super nde ni superstar ni gute ko ubundi mumenye makuru y'umuntu nkayo nge Raila ni inshuti yanjye ngo nuwo ngagiye ngo kurongorwa muri United Kingdom wabantu kito wari bwabone hari umuntu ushingirwa ari hafi kubyara nyine buretse gato ikigaragara cyo Raila ni superstar uzi impamvu ari superstar nuko amakuru ye muwa muyirukaho muyashaka kandi uyu munsi nta muntu yiruka ku makuru ye nta munsi n'umwe nk'ayo makuru yo kuri buretse gato banza wumve wa mugani wa pastor Claude nta munsi n'umwe ngewe nari bwashakisha amakuru ya Raila none United Kingdom ko ndi inshuti ye nkaba ntabizi wambwira ute ko ayamenye nanjye ntabizi hano mfite kuguhereza video wayikwita amaso ugahita ubona ubukwe bwatangiye ryari gahunda zatangiye ryari ugahita ubimenya Erega je ubundi gahunda nginyereye iyo utangiye kumvugaho yego mita ntangira nkakira utuzibiti twawe bimwe wigiraga umwere nkahita nakira ibintu byo inyereke video baraza kuyima oya yinyereke oya baraza kuyima ndabizi umubeshera wimusebye nyine baraza kuyima ntabwo wamusebye ngo nkwemerire baraza kuyima none iravuga ngo iyo wakerekana se wayikuraye nyine nuko nzi neza ko bari buyime babimbwiye ko bari buyime nkakemereka gusebanya dusebanya gute ngiye nsebanya ngo wusebanye banza wumve ikintu byatangiye ubundi uzuko byatangiye ibikize mbere yuko uvuga ngo ndi gusebanya uzuko ibi bintu byatangiye uvuko byatangiye uzuburyo
Raira yahise yizana kwinaga muri iki kibuga nguko byatangiye kitamureba umugore umwe yarabyutse mu gitondo cyakare buretse gato ndacyari mushasha ukiye makuru w'iyobokamana umva bo batagira amatiko bo batagira iki baba baricaye bicara ku bagabo batatu ikirijiste ikireze kiyeri ikiri karosi abagabo bane binjaje ikiri pasta corode abagabo bane nuwa gatanu witwa Bosco Impaya yewe nawe bamuvuzemo ko nari twarabazonze uranyumva neza ngo harimo ibibuga bitatu binini ngo nutubuga dutoya ngo tuzonzwe ubwo tubuga dutoya ni wowe na karosi ntande wundi sera ubwo nitwe babiri wawe juste ni ikibuga kinini we noneho yanabyemera watige ariko ngira ngo ndiri nago ndiyo rwose ora akabugana nge nditu noneho ariko mureke mbabwire umva ese ko abaricaye atwitinya banza wumve banza mbwira abantu ikintu ibintu byatangiye ahirega barabizi aratwicaye atwitinya gaso zi turabibona abafoto yacu bayashyira twebwe rero ngiyewe na muntu nzigera niruka ngo numve ngo yamvuze ngo ndirukase ngo ngiye ngo kujya ngo ribu ngo indenganure mfite platform yanjye uzamvuga ushaka gucuruza nanjye nkuvuge nshaka gucuruza mijambo ndari guha none nimukomeza gutyo ngo umwe yaje arantuka ndamutuka ko muzasanga mwaguye mu byaha mukisanga mu maboko atara yanyu ko nitwisangamo karuta kandi karakamira nitwisangamo tuzahebera urwaje kuko uyu munsi niba umuntu aje akagutuka nawe ukagakukamutuka leta nayo izagireba ni gute byatangiye ninde wabanje abandi ndacyari mushasha mu kibuga hanyuma nibabona uwabanje abandi barebe ngo kabitera ninde shamana jewe iyo mvuga ngo gripe ariko muri kunse jewe iyo mvuga nkutaza amategeko ariko ese ki iyo mvuga nk'umuntu wigeze kuragira inka umva nyine iyo mvuga nk'umuntu washize amanga reka ngo iyo mvuga nk'umuntu weruye iyo mvuga jewe mvuga nk'umuntu utagira icyo ngize gute icyo ntinya kandi mvuga nk'umuntu hatagira n'umwundusha kuvuga reka ngusubize ariko namwe kurundi ruhande mwibasira igitsina gore bakinzi banje kubera iki rero ugize ngo murabibasira kutavuga ko aricyo cyatwibasira oya buretse ngusubize kandi mbikubwire neza ikintu cyababaje Raira n'inshuti yanjye nawe twaravuganye n'uburyo ki ngo uyu munsi umwaza undakikiriza undakongera gatera kikiriza noneho ngo mukaba mwarashinze agatsiko ko kuvuga ko ngo nta mugore uzigera ngo abavugaho tukibaza ko mufite abagore mufite ingo mufite bashiki banyu mufite inshuti zanyu batante banyu bande bose ikintu bita umugore kubera iki mwakirwanya kiriwa nzenze kiriwa yaya katikari bombe kiriwa nzenze wensubize iki kibazo nyikubajije nana babaye hari umugore we nuri umugore urakoze kuvuga yuko twibasira abagore ngese banyibasira unyibasira iki njyewe n'umuntu kandi uzavuga ngo uyu muntu reka mwibasire n'umenya amakosa nyibasire ntabwo ari njye ukwibasira wa mudamu we ni wowe ubwawe wiyibasira ntabwo uzaza gushyira ku karubanda iby'ubuzima bwawe ngo tumenye ko umaze gusenya inshuro zirenze nye ntabwo uzaza kuvuga ubuhamya bw'umugabo wawe cyangwa bw'abakurongoye n'uburyo wicuruje n'uburyo wabaye iki n'iki twebwe ngo niturangiza tubure kuvuga dore ko abantu tuvuga ibigoramye imihoro ikagira gute ikarakara nakubwiye ko baraza bagatera kuri bagatera za kamera bakigisha abantu ngo nibave mu matiku kandi aribo banyamatiku aba bagore iyo bataza kuza gutera kamera zabo ngo batuvugeho uyu munsi ntawo mba ndi kuvuga none uracyari kuri icyo kibazo cy'ababyeyi uwa mbere yigeze kuvuga ngo nambara ikariso yanguriye ninde wabivuze soka amasharire
ngomba reka se kuguriye nibyo se koko niko kuri undi mugore barasimbutse umva yise Juste ngo nimbebe twereke turebe ikariso cyakora turashimira imana yuko Juste ari mu kiciro cyavuye mu mbeba ubakaba yigereye mu mbwa Ezekiel twereke ikariso mba turebe kwisa azaguye ifoto yayo hanyuma nge nukenera ko nyikwereka rwose nzayikwereka nubona ifoto yaguhaye isa niyo nambaye ubwo uzamenya kare wayinguye usigaye mwambara amakariso z'abagabo nge nanjye nicyo kintu nibaza uburyo umugore utari uwanjye amenya ikariso nambaye ubundi z'abagabo twe twambara amakariso twe twambara bogisa muri make kuburi ikariso ngo tuvi yuzi noneho cyokora bagira system bakagira tagati nta mugore utagira cano wari bwaze kutuvugaho nikigaragara cyo ufite cano niwe utuvuga kubera ko ngo bazi yuko ngiyo tuvuze ngiyo batuvuzeho ngo twese duhita tuzira icyarimwe ngo iryo zina ngo tugata turi tumbagiza ngo rigahita rigera mu bushorishori kandi ko uko niko kuri kandi kariso karata navyo narinzi ibyo bintu by'amakariso cyabyihorere none se nk'iryo jambo ryo gwako yanguriye ikariso nabyo numvise wari umubwiye ngo vuga ko nakuguriye nabyo numvise nuko kwishotoye nyuma ibyo nibivuga ibyo biranasoza ibyo nibyo byarize aha hashize iminsi nuko imana ntabyo nzi dushoje jo bundi aricaye ati bano bantu ni inyagasoza nabagome turaza duhita tubati twe ntabwo turi inyagasozi turabagabo nyabagabo rayira mu kwidumbukiza no kwita mu bitamureba dore ko yita mu mata nk'isazi nta wakugize umuvugizi nta nubwo ako kazi bakaguhembera uburahurudutse utwise isazi urahurudutse uravuze ngo turimbwa nibyo muri comment bitewe n'inyagasozi nkamwe wa mugani ngo zita zireba ngo zigata zibona ngo yuko ngari twebwe twavuzwe aba batangira kwandika muri comment batangira kudushyira ku rutonde uzare ko hari undi bibeshye gushyira ku rutonde bamaze kudushyira ku rutonde twe twaje tuje kwitaba baduhamagaye kandi yumbipye nge mba mfite amayinite ndakwihamagarira none buretse gato amajwi numvise hanze ejo nuko hari umudamu wavugaga ndetse akavuga ko mwebwe ahantu muba muri mujya mukorera muba muri kugambana mugambanira abamama noneho mundi mwanya numva uri kuvuga utuyu mugore yari yaratumwe kuntega ubundi yaba yaraguteza gutega iki uyu mugore nge yaje kuri twebwe anyiyakira ubufasha nk'abantu bazi yuko icyo nshoboye ari cyo mfasha umuntu tutangira kuzajya tumugendana kuri teri y'ahantu hose tugiye akazinduka mu gatondo ambaza ahantu ndi bukorere ubona ko bagenzi banjye babambaza ati uyu munsi uragira gute urakorera he kubera ko ntatiku ntanishyari ntanigomwa nigirira nkakubwira nti ndakorera hanaha ukajya kubona batoye umurongo bose baraje barahansanze uyu mudamu mu minsi yatambutse nibwo nge namwiha yarampamagaye amamaga atangira kumbwira ko yarakaranyije na Pastor Claude ubwo twari duherutse kuri hoteli yitwa Sport View bitewe nibyo bapfuye ABCD reka ibyo twibwira bitewe nibyo bapfuye ABCD byabo reka tunabivemo ibyo noneho kubera ko uyu mudamu mu gihe cyose tugendanye habe na inaji ya 600 none se umugore yaguriye umugabo ari bwagure banza wumve ubundi karaho biherisha ishyano rijya gucika none se ubwo hari igihe tujya dukorana ibiganuka bateze kere bakuzana agafanta hariya ubwo nturi umugore utari wowe yese utari wowe nge namugurira n'undi wese ramugurira aba hari abagore bo bafite imiri mu mufuka bibisambo baba bashaka kurya abandi bo utabarya ahubwo ubwo washakaga igitandukanye n'icyo washakaga kumurya butabarya mba ndamubwiye ngo nta soni wowe se ko n'ubundi ntakikuvaho iyo umuntu ari igisambo nge nk'umubwiza ukuri nuba igisambo nzakora ni gasa uri igisambo ikibazo ari byo musaba bidashoboka utari igisambo hari ibyo mama ushaka uko babaha bidakunda ntabwo ari byo umuntu aba ashaka gasaro ubu naba ndindaya nkareba iyo nzobe yawe ni
koko tujya tubwizanya ukuri nakubahira iki ubu naba ndindaye ukaba utarumva nkubwira umbwira iki erega gafi kogana n'akawanga ngo komana konsaba oya tujya tubwizanya ukuri buri abantu batarakubona kuri kamera ntibaramenya uri we nyine uzumve n'umuntu wase niyo muhamagaye kuri telefone atakugatijwe iryawe ndumva hari ahantu ndiza kuki yarifashe mu mutwe akubonye rero ntabwo rero nge ndindaye none umugore mubwiye ngo ntakikuvaho ya matwi yabo hari akunda gutega kumva abagabo benshi atayumva ko hari hari ikindi jyewe nshaka ushaka ikindi gabo abarambwiye ngo nyamara ngo kimva ngo nose ko cyamvuye ngo mani ngo cyamvuyeho nanjye njya gushakisha ngo mbanze menye icyo avuga cyamuvuyeho ni igiki ndavuga nti nakikuvaho ni niba kikuvaho ntejo tuborane ndeye ko hari ikintu kikuvaho ahubwo wowe mubwira ngo niba ngo atari blague zawe ngo mani ngo jye ngo ndahari nibwo namujijije ndavuga nti rega n'umudiaspora kunyihera udufaranga ntibyanze nari kubwe ejo tuzahure ungurira ahantu akaburushete nyimara kunagama ijambo akaburushete kubera ko yari yumvise ko ari ibindi mvuga ngo burushete we yari yagize ngo ni bya bindi bitangirwa ubuntu bigakorerwa ubuntu bigashimishiriza ubuntu ubundi agacaho nanjye ngacaho nibyo yari yagize ngo kumbe birashoboka ko hari yaratumwe n'iri tsinda ry'aba bagore subya iravuga ati wagenda ushakisha uburyo wajya utuzigishiriza bino bigabo ubikureho amajwi ujye utuzana aba ariyo twifashishwa natwe tubikubita nese ku buryo baramutumye kugutega igitsina se wowe uri umwana tuvuge ko bamutumye da n'urugero wowe ufite ubwenge bungana iki ku buryo utabasha kuvuga ngo reka nirindi oya sinekereza ko reka nkubwira ntabwo nta muntu wamutumye ze kugira ngo bafate Samson byabasabye kuba yuko batega bafata derira bakaba ariho bagira igishoro kugira ngo Dawidi agwe yagushijwe na Mukawuriya kugira ngo Aburahamu akore icyaha cy'ubusambanyi yagikoze kuri Hagayi umuntu wese wakwizeho akagutega umugore ahubwo babaze na wundi wo baza guca kuri gasa none se ugatekereza ko yaba yaraje kugira ngo bamugutege none se niba njye narivugiraga burushete wakumva ikindi kandi akanjyana muri iyo content ko natekereje ko na karikodi kaba gahari nanjye nkahita amenya ubwenge nka recording njye waragaje numvise ariya amajwi ayashyize hanze avuga ngo hari ibyo ngo yirirwamo ngo muri twe gakumva ngo tugambana nese mfata umwanzuro n'abandi washanga na bya bindi yaganiraga nanjye yarabirekodinze mpita banireka mutange mbishyire hanze wanyumvise ukuntu ndi umuhanga cyokora narumiwe abandi nayo akarekodinze reka mutange mbishyire hanze uzi ko ashobora kugutanga kubishyira hanze ukisama we wasandaye wowe uzi iyo abihaye rayira yaba ati reka mbumvishe uburaya bwabo reka tubona agakata gatoya kugira ngo uzazane rekodi yose ndayifite y'iminota 13 bazambwiye nyibashyirire hanze bumva ukuntu twatangiye tugana n'uburyo yari arimo arashaka kuvuga ibyo hari umunani yanditse komenti iyo ya mbere ndanasoza uno mu mama muha inama iki kiganiro ndabizi azagikurikira iyi mihanda biba byiza ko washatse gasaro se banzi yisome ndahita muhana inama mitana nataha ko nta mutima mubi agira ko nta tika agira koko izo ndushyi zizagutera umwaku mukuri abo ni abadayimoni wanjishiwe we wanditse komanteri umunsi yatangiye gukora ikiganiro ari kumwe nanjye mu kiganiro sibwo yatangiye kurebwa nibyo arengiye kuvuga bajye kuri cano yo bareba sibwo atangiye kugira ibihumbi bine sibwo atangiye kugira bingahe icyo nabwira uyu ngaho nagiye banza wumve ngaho nagende ubundi arebe kazongera kureba imana imuzanye mu bantu yagombaga gukoraho umugati none atangiye kwisibira iki amahiro
nanjye ubwo mushyizeho towa ngaho nagende icyo bashakaga ni iterambere rye batashakaga maze bariye ko ari cyo gye nzamuhuma mfite kiranuka TV yanjye nicaraho mvuga bareba yinjira icyo nasoreza kuri uyu mama ubwo kandi mama ngushyizeho towa inama ntoya genda rwiza inama ntoya namuha abo batera mwaku bavemo igendere sanga mama Charirene udatera umwaku sanga Rayira udatera umwaku gasara zakugira inama oya reka nyimuhere muri iki kiganiro ahubwo ikibazo cyawe rero ni nibigori baduteragijeho na gasaroko barebe ko byakwanga ntago byakwanga shuti yaje mugabanye ubugoryi mugabanye ubugoryi rwose mugabanye n'ishyari mu amufiti y'abantu Ezekiel kunyanga nushaka unyange nunyanga nubundi twese bazaduhamba mu mwobo ungana ni santimetero hari giye wantanga hari giye nagutanga wansanga yo nta gusanga byose kiba reka nsoze inkure kujye kurya ari amagi amagi ndabona uri kuyareba cyane wewe naga ari amagi nirebagana nari inama nagira uno mu mama ndabizaza reba kino kiganiro akuza muri mihanda bisaba ubushishozi impamvu ngiyewe ikintu namunenze kimwe reka nyivugiye mu iki kiganiro nuko yagiye kwa mama Charlene akavuga amagambo yarateranyije gato akabateranya akongera akagaruka namwe akabateranya buryo nago biba byiza nago biba byiza wafata impande zombi mu kiganiro nshobora kuvanga nkajya no kwa Rayira birashoboka ariko nanone iyo uteranyije hamwe ugasubira ugateranya ntago biba byiza rero yitwa rya yitwa Justy oya ntago ari Justy ntago ari canoye canoye ntago ari canoye nkubajije izina rya ntaryuze ngenzi Justy kibindi bizina ntaryo no kuvuga rero urabona biba byiza iyo ubanye n'abanyamihanda neza kugira ngo ejo nejo bundi utazisanga watangiye gushwana n'abantu iyo cano yawe ikiri ntoya natwe izacu ni ntoya ariko gutangira kujyana ibibazo n'abantu ntago ari byiza kandi si igisubizo kirambye umva ngiye nkubwire bana na bose kandi wafata uko babayeho mu buzima uyu munsi mbana n'izinjaje uko z'abagabo sibyo ziba mwigobye nkamenye uko nzifata abana n'abantu Barayira bakunda kuvugira igitsina gore kandi koko ni nabyo nabo tukabana nabo neza buri muntu wese ngiye tubana je n'ubu Rayira njye namu hostinga nanjye akaza akambwira iri wanjye ko ndigobe ahubwo ndaragutume mu kiganiro Rayira ngwino ubundi twicare no mu kiganiro ratunyibwirira uburyo ndigobe nanjye nkubwira uburyo iryo gobe rya imbwakazi yaje gushaka iryo gobe ntabwo akicara kicano yawe uramukwirira ntabwo agira gute sawa ibihe byiza imana uvuze ngo ntabwo agira gute Katinga twitahira murakoze murakoze nawe cyane murakoze ngo nago yaza